Urimo urangurisha kugira ngo njye nishyura amafaranga yawe. Ubu nakubonye, ubu nakubona. Arangize. Nakumena. Urumva? Wimene vuba. Fata amaguru wiwe. Mwereke. Mwereke njyewe. Nikunyereke. Nta soni. Genda baba. Yabaye. Fayo fayo. Kusha. Uzikuzanyisha kwe. Genda. Genda ukazana amafaranga. Urashaka gusambana ndagufashe none uramindutse. Umva. Renga renga kumene. Mwiruka bini. Yewe ujye gufata amadeni nurangiza uzumbwire ngo ngo ngize Imana ngo ntabwo uzamwishyura. Uko amwishyura? Ibeshye njye utazanzana biriya bintu. Muragurutse. None uje kubintu. None ni njye uzi. Yewe ni njye wigurisha. Basanze ahangaha nagiye kwigurisha. Bacha gushaka iwanjye. Niko. Umva. Kayongi ibintu bayashyize aha ni ibiki? Si umukozi. Yewe nashatse umukozi. Rebera. Inkweto bazibika muri salo. Hano igihe yamaze kunanira. Hazo ngo nuko ngo ansetsara. Gusa ibyo nzajya nishimira gusa. Akirajyana ibikweto byawe. Ariko ugiye kujya ufata akazi katari akawe. None se wahanga niho bashyirira. Ashigenda. Jyana iyo ngiyo. Gusa reba hano ibintu bya ntibabitunganyije. Genda se mva muhangaha nyine jya mu gikoni. Nakishwa mama si nyine ibingibi. Ariko waryo ureka. Ese usigaye ushaka kuntuka? Oya ni wa mugabo wa wundi navugaga wa wundi. Ariko ibi bintu ntabwo ari ibyawe. Ese ko umugabo wanjye uri kumuvuga nabi? We ntabwo mvuze nabi ariko nawe. Nyombye uriya mugabo umenye ko andongora. Utonde. Kukurongora nta kibazo. Mbega agafoto keza. Ariko genda telefone yanjye urafotora we. Ese umuntu yakora icyo atifotoje? Okay. Utazajya uzana bya bindi bya kera byararangiye. Akurungura ryari? Byararangiye. Simpangayitse no utazajya ushaka kunsenyera. Mabuja ntukambwira ibyo bintu by'ibishitani. Ibyo byo kurongora ntabwo mbirimo. Ibintu by'umwanda by'ubushenzi. Genda tugende. Umuntu w'umukristo. Kandi ashatse akakurongora. Ntabwo ushaka uri kumfuhira. Uri kumfuhira. Erega nawe ntabwo uri mubi cyane. Ntabwo uri mubi rwose. Nahise ko wamundagiye wagira ngo uzajye uza no kumuca inyuma ndakwiyamye. Utazasenyera urugo. Ibintu bigezweho muri iki gihe nabyo bizatuma akazi kadakorwa. Nuko nyine ntako tuba dufite turi abagore mu ngo dutegereje kukabona. Ibintu by'amafoto umuntu yazabivamo. Se wa mugabo we none disi arataha ryari? N'irungu ryanyishe. Eka mbe nifotoza nagira neza. Gahore. Batansanga mu mafoto nyaboneka. Mwiriwe. Mwiriwe. Nanjye muzambe basi ibyo mushaka guhana byiza. Niba bibaryohera nanjye byaryohera ndi umuntu. Naremwe nk'abandi. Genda nzagushakira uwawe mugore. Sawa mabuja. Mbwira ibintu byiza gusa. Umukozi wanjye nawe rwose ni icyamamare. Nawe baryohera nawe bazamuryohera. Yazajya kuryoherwa se n'ibyiwe mu rugo. Sinumva ngo agira umugore. Rebera neza shwi ntahanagurwa ntagira ate. Kanyo. Ko nashatse kugufasha kubera ko ari umuntu wanjye. Ariko ubundi rwose wari ukwiriye kumvira mu rugo. Kibabende. Karibu rwose. Reka yagiye kuvuga. Meze neza, ese kutavuga isanzure. Iminsi myinshi. Urakomeye. Ndakomeye. Ni kwa kundi nyine. Iduka se urisiginde badubwire. Ndisizeyo twicara. Nje nimukabona. Amakuru ni meza nyabuna. Cyagisaza najyanye. Vuga cyane ntaye. Cyagisaza najyanye. Aya kaba yagiye, aba yagiye kitotomba. None se amakuru nari mukumbuye ngeze hano. Manutse nari mba ndafunze nyine kugira ngo nze murebe. Ese madamu yazagushaka ko ko waje kurangura. Ngomba kumenya akazi kanjye. Biragenda se ku iduka? Biragenda bize neza ariko nyine ndarifunze kugira ngo nze murebe. Abakiriya se bakubura amafaranga tuzayakura ndakuzayakura. Amafaranga? Kimafaranga kwa Bendera ntago ari ikibuze we cyangwa abakiriya amasaha abiri nje kukureba none inaje kukureba wowe wowe ndutira amafaranga kuba mufite hano none uwo amafaranga ari kuza. Mutira amafaranga. Amafaranga niyo ya mbere. Ariko bari kurasa neza we. Aho cya kisaza. Bavuga gake nyabuneka. Nabanje kukubaza ngo naho hari umukozi. Abakozi bana amagambo gusa. Muraho. Ni karibu. Esther. Bite se? Muraho neza Santia. Muraho. Murakomeye? Turakomeye. Abako. Nkumeye nk'igikere nayo inote yicika vuba. Kutaherukaga hano ra? Ni karibu ngahicara. Agize akazi kenshi. Bite se? Sawa. Kuri hano wenyine se urimo wivugisha? Nyine umugabo yagiye mu kazi. Uwuhe se ko aho gira abagabo benshi? Ngira bangahe? Nuwe nyine mbwira. Aho ndi umujene sigaye mfite uheruka afite ka gasaza. Igikomberuka. Karara gafukuje. Karakitesha mutwe. Uzi ko naje ngasanga gasaza kari kumwe n'umugore mu nzu hariya. Wowe udahari. Meruka hano wa mukozi wawe. Kanyombya. Narakomanze. Asohora umugore mu nzu hariya mu cyumba. Kanyombya. Mu cyumba cyawe noneho witewe. Umukozi wanjye uramuzi? Si wowe ubambaye ikabutura byera ku birenge. Si Kanyombya si. Ni we ndamuzi. Umugore asigaza n'abagore hano udahari. Mungu wangu we. Ndamwica. Akumva ko bikubwiye. Ye data. Nyiri ngo ndagusinyaye. Muhana mu cyumba cyanjye. Hariya rwose avamo n'umugore. Aza kureba kandi umugore w'igitangazo udahera muri babagore ba feke. Rahira. Akasenura muri. Mbese aza gutongoreza iwanjye. Abasanyombya yabaye umupfumu kuri abapfumu aribo barongora abagore beza. Umva uraza kumva ikibo. Ariko ntundaburize. Oya ntawe nkuraburiza. Yanuze iranzanira abagore mu nzu. Mu cyumba cyawe. Mu cyumba. Isari yatabari kunyura. Bra wasanga baranarongoraniye ku buriri bwanjye. Namwe ngo mu cyumba ngo haramwe nese ko ucumotse ndebe umugore yasohotse yitenya no kizi byaye. Eh data twese warabibonye neza. Narabyikurikiye nari hano turi batatu. Abakozi bana amagambo gusa. Ni imyirongi yigendera. Aho ngo iki? Amize ngavuzera bavuga. Abakozi ese karahari. Cya twivugira agashobora kuba kanasohotse. Reka mwereke sibyo kugira ngo kabe kabiri mu bindi natwe tugire ibyo dukora. Njye Bendera nzi ubwenge. Uzaba ufite amafaranga? Aretse se ntanza. Nayakaye nayo umukozi w'icyo mutuma. Kagende. Nyondo! Ikibazo guhamagara hano ni ukuvuga ukarenda uhamagara na za nyiramuwande. Nyondo! Bana bawe. Ate nyungu. Igihe nahereye mpamagara wajya nahamagaraga abari muri metero zingahe ku buryo ahanga wari utanyumvaga. None se mabuja nimba nari ndi mu kazi nari. Mu kazi se n'amatwi arakora. Ese wari kanumva. Usigaye unsubiza. Aha nubundi nanka yacitse amabere ko mbimenyereye se. Ibiki umenyereye? Tereka hano. Shyira uwo mufuka hasi. Kandi ndakuvugira none utagiye kuzanzurana ubwara. None se ndabiyeyo. Usigaye wubahuka abashyitsi banjye. Aya rwose mabuja. Muraho neza. Muraho cyo kuraho watashaka dogo. Umva. Ni byiza harya umuki bende. Toni. Jya hariya hirya kuri butike ugure dukonje dushyushye. Dukonje. Uzana tubiri. Kandi nuzibura zikonje. Ukomeze umanuke mpaka ubonye zikonje. Urumva? Yego. Gira vuba ihita ugenda se urindiriye iki? Ese ko yareba nkaho hari umushahara urembe twara n'ibi ngibi. Nzana iki? Nzana igiko. Genda ubishakishe mpaka ubibonye ntugaruke hano utabibonye. Baravuga bariya. Uzi nari injajwa. Ndebera hano yarari. Wamugomba neza sari. Kandi mperutse kubona hari ibintu bidasanzwe mu cyumba. Uretse ndamwereka. Imvura imaze iminsi igwa wasanga wenda mu cyumba cy'abava. Oya hoya hoya. Mugabo mane turi kuvuga sheri wanjye. Yagiye ku kazi. Kankubwire rero. Kizimana asanga uri wenyine. Ufite ibibazo byinshi. Bigenda gute se kandi? Ufite ibibazo by'inzu yawe ubamo n'iki bashaka kuyigutwara bakakoroboga cyane. Ubwo ninde? Nyoko bwo wawe. Mabukwe se? Nyoko bukwe wawe. Mabukwe se uramuzi? Ubu ino nkubwira si umukecuru w'inzobe wambaye ibya bya karokaro. Ni uwo nguwo. Nyine nyina wa muhungu wa mugabo wawe. Amarinete. Yego. Nasimusanga ino ni mukecuru arimo amubwira ibintu avuga ati iriya nzu umwana wanjye azayegukana gute? Niyo migambi bamfitiye. Wowe ugiye guhura n'uruva gusenya. Ngusare cyangwa upfe. Noneho bashaka kundoga. Iyi pariseri yawe niyo bashaka. Yewe data wowe ndabigira nte? Urabigenza ute? Sante yawe se ndabigenza ne kuri mugabo mukunda kubi. We kumyene mukunde. Si kugigeze bimeze. Ibintu yaba bizihora. So wumva yajya we ose niyaganirije nyina ambwira ati umugore wanjye afite inzu y'igitangaza nzasigara gute? Data we. Reba rero duhe bambaye ubusa. Nanjye nkabandi ngo mu rukundo. Reba duhe bambaye ubusa mu muhanda. Ayiwa data we. Warasaze. Ubu ndabigenza. Iyo nkuru se ndayimubwira. Ndamubaza. Ibyo ni ibintu ugomba kwicungira. Wabinyumviye neza neza neza. Sante nisanga ibintu uri kumbwira ari ukuri. Ni ukuri nzanagura. Uzampa. Wa nguha. Uzagira ute? Nzagura. Ugura iki se? Akantu. Akantu nako mu bakene. Ese ashaka ko nzaguha iki? Ariko nawe wari oya si ukwiyamamaza arakubwira ibintu bizakugira akamaro. Ariko Sante wiyo ureba njye nawe ko kubona cyambere ntabwo ngana nawe uri umwana. Kare ibyo ngibyo ntabwo byashoboka. Ndi umwana. Njyewe nzaguha amafaranga. Umwana ubasha kumviriza nkumva ubu bantu bafite umupango wo kugira ngo bagambanire umuntu apfe. Habaje kukurabura ndi umwana. Nzaguha amafaranga. Hayo ushaka ko ntabwo yandusha. Ngiye babendera nzo ubwenge. Buri niyo mpamvu ubwiye ngo ubanza umutuma akantu ukira kuto inahani ifite firigo. Niyo mpamvu natse ibintu bikonje. Bagiye kugenda nafunze. Nafunze ukora ibintu bikonje na. Iyo ngiyo ku muhanda iyo ngiyo. Ino bendera bigana wize se. Bakoreka mubwiye ubu ni ikora umunsi wa mbere. Nahise mvuga ati bege. Ubu nahise mva mu byanjye. Ubu buri icyo cyose bansaba. Ngiye bendera nagikora. Rahira. Cyose. Uzi ukuntu uri mwiza. None ndibona turutonde. Uri umusaza ntabwo yabishobora. Ngiye kukwitaho. Muteteshe, mufate neza. Buri kimwe cyose nyine ujye utambuka ati undashaka kugira madamu Bendera. Wa kabiri. Oya ngo wa kabiri uri mbere uvuze ngo genda. Kubera ukuntu ubwiza n'uburanga ufite. None ngo ubonye uri kugenda ucikacikanya mu mana bati yewe. Ariko nyine umve ngo ngiye Bendera. Vuga ati nyemera bati ngiye Bendera. Cyose ndabigukorera. Ariko byo biragaragara urasa nk'amafaranga. Ubu amafaranga pe.